bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, umuvandimwe wanyu Ndahiriwe Jean de la Paix nongeye kubifuriza kugirirwa neza n'Imana no gufashwa n'umwuka wera muri iyi minsi ya none. Umwami wacu Yesu Kristo akomeze kubiyegamiza no kubana namwe aho muri hirya no hino. Turebere hamwe iri jambo riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, aho turibona mu gice cya 11 umurongo wa 20 kugeza wa 24. Haragira hati, maze atangiriraho gucyaha imidugudu iyo yakoreyemo ibitangaza byinshi kuko batihanye. Ati, Korazini uzabona ishyano, Betsayida uzabona ishyano, kuko ibitangaza byakorewe muri mwe iyaba byarakorewe muri Tiro n'i Sidoni baba barihannye kera bakambara ibigunira bakisiga ivu. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka i Tiro n'i Sidoni hazahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Nawe Kaperinawumu ushizwe hejuru ndetse ugeze ku ijuru, ariko uzamanuka ikuzimu, kuko ibitangaza byakorewe muri wowe iyaba byarakorewe muri Sodomu iba ikiriho nanone. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Imana idufashe bene data. Bene data bashiki banje, ndagira ngo dutekereze ku ijambo ibitangaza, twumve neza umumaro wabyo, tumenyere hamwe n'agaciro kabyo byari bikwiriye guhabwa n'umwana w'umuntu wabikorewe. Kuva kera ibitangaza byagiye bikoreshwa kenshi mu kwerekana imbaraga n'ubushobozi by'Imana. Yesu nawe yabikoresheje cyane mu kwemeza abantu mu gihe cy'ivugabutumwa rye, kandi natwe yatwemereye ko tuzajya tubikora ngo bibe ibimenyetso bizagumana n'abizera mu murimo wo guhindura isi, ngo bitume abantu bemera. Ibitangaza rero ni ibintu bikwiriye guhabwa agaciro n'ababikorewe, kuko bikorwa aho ibintu bigaragara ko bikomeye bisa n'ibije gukemura impaka cyangwa gukuraho gushidikanya, ahandi bikaza bisa n'ubutabazi. Ndagira ngo ibi kugira ngo tubyumve neza bene data, twifashishe n'iri jambo riri mu gitabo cya Yosuwa igice cya 2 umurongo w'8 kugeza wa 11. Ho haragira hati, nuko batararyama uwo mugore arurira basanga hejuru y'inzu, arababwira ati, nzi yuko Uwiteka bahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba, ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye umutima, kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva muri Egiputa, n'ibyo mwagiriye abami bombi b'Abamori bo hakurya ya Yorodani, Sihoni na Ogi, abo mwarimbuye rwose. Tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishe ubwoba, nta muntu n'umwe mutakuye umutima, kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. Imana itugirire neza. Aya magambo dusomye yavuzwe na Rahabu wa maraya wahisha abatasi boherejwe na Yosuwa gutata Yeriko. Yari umunyamahangakazi ku Bisirayeli, kandi ibyo yahamije ntabwo yari yarabyiboneye n'amaso ye, ahubwo nibyo yumvise gusa. Ariko nubwo yari yarabyumvise gusa, yari yarabyizeye mu buryo buhanitse, ku buryo byamuteye gutinya Imana, kuko byamuhesheje kumenya neza ko Imana ariyo Mana yonyine ifite ubushobozi buhanitse. Arabihamya ku murongo wa 11 ati, tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishe ubwoba, nta muntu n'umwe mutakuye umutima, kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. Imana yacu itugirire neza. Ikindi kandi byamugiriye umumaro, nk'uko ibyanditswe byera bibigaragaza mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo,
igice cya 11 umurongo wa 31 hagira hati kwizera niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana kuko yakiranye abatasi amahoro. Umugore w'umunyamahangakazi w'indaya bene data, kubwo kumva imirimo itangaza Imana yakoreye ubwoko bwayo, aratinya yizera ko Uwiteka ari Imana ikomeye iri hejuru mu ijuru no hasi mu isi yose, kandi ahamya ko nta kabuza itazabura kugirira neza abantu bayo yatoranije. Maze uwo mugore yisunga ubutabazi buva mu maboko ari mu ruhande rw'abantu b'Imana. Nk'uko twabibonye ngo kwizera niko kwatumye atarimburanwa n'abatumviye Imana. Imana yacu tugirire neza. Ibitangaza byakozwe Rahabu adahari byamuhesheje agakiza kubwo kubyumva gusa, ariko abikora zini twasomye ni Betsayida ndetse na Kaperinawumu babyiboneye n'amaso yabo, ntacyo byababwiye, ntacyo byabunguye bene data. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Kumenya ko Imana ari Imana ikomeye, kwishobora byose abiheshejwe n'ibitangaza yumvise yakoze. Rahabu ntiyatinya umwami wabo na rubanda, yizera imbaraga ziruta iz'abantu z'iyo Mana yumvise atarayibona, aharamagara agirira neza abantu bayo, arabahisha atitaye ku ngorane byamuzanira, ahubwo yitaye ku gakiza gaturuka mu maboko y'Imana ishobora byose yumvise. Bantu b'Imana, ni igitangaza kumva umuntu utarabona Imana yumva ibyayo agatinya akiringira imbaraga no gukomera byayo, ariko abiboneye ibyo yakoreye mu maso yabo bitwa yuko yabagiriye neza ikabiyereka, bo bakayisuzugura. Imana yacu idutabare bene data. Nk'uko twabibonye rero, Korazini, Betsayida na Kaperinawumu babonye ibitangaza by'Imana ariko ntibagirirwa umumaro nabyo, ntibyagira icyo bibigisha. Bakomeza kunangira imitima yabo, ntibizera umwami Yesu nk'uko yabishakaga. Ngo maze atangirira aho ku murongo wa 20 twasomye ngo gucyaha imidugudu iyo yakoreyemo ibitangaza byinshi kuko batihannye, afite agahinda. Nk'uko rero twabibonye muri ariya magambo twasomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, Tiro n'i Sidoni ni imidugudu y'abanyamahanga yifuye n'iki batagize amahirwe yo kwibonera ibitangaza bya Yesu cyangwa ngo bamwumve yigisha. Kaperinawumu niho hari icyicaro gikuru cya Yesu mu majyaruguru y'inkengero ya Galilaya, aho abahatuye benshi bagize amahirwe yo kureba Yesu no kumwumva yigisha. Korazini na Betsayida nayo ni imidugudu yari hafi aho muri Galilaya. Iyi midugudu kimwe rero na Kaperinawumu ko ari 3, bikaba bivugwa ko ariho Yesu yakoreye ibitangaza byinshi mu byo yakoze ugereranije n'ahandi hose. Nicyo cyatumye bitera umwami Yesu agahinda, nuko ababwira aya magambo ababaye ati, uzabona ishyano Korazini, Betsayida uzabona ishyano, kuko ibitangaza byakorewe muri mwe iyaba byarakorewe i Tiro n'i Sidoni batagize amahirwe yo kumbona no kunyumva, baba barihannye kera bakicara bambaye igunira bisize ivu. Ngo ariko namwe mwikozeho, kuko ku munsi w'amateka i Tiro n'i Sidoni hazahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Bazabona ishyano rero abamaze kuvirwa n'umucyo, bagasogongera Imana iva mu ijuru, bakagabana ku mwuka wera, bagasogongera n'ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza, ariko bakaba bigendera uko bishakiye batitaye ku gakiza n'umwami wagatanze. Bazabona ishyano, bazabona ishyano, kuko ibyo biboneye n'ibyo biyumviye byari bikwiriye kubagirira umumaro. Uzabona ishyano wowe wamenye Imana ugahamagarwa nayo, ukaba
utagenda nk'uko Imana ishaka, kandi warabonye gukora kwayo gukomeye, ariko ukaba utayubaha ngo uyitinye, ahubwo ugahitamo gutinya abantu. Ibitangaza wabonye n'ibyiza byose yagukoreye, ngo iyo bikorerwa abandi batari wowe, baba barihannye bagahindira Imana umushyitsi, bakitwara uko bikwiriye, bakagirira Imana yacu umumaro. Imana yacu itugirire neza. Imana yavugiye byinshi mu kanwa kayo, tubyumvisha amatwi yacu bene data. Imana yakoreye byinshi mu maso yayo. Twumvise Imana ivuga, twumva kwigisha kwayo, twumva guhugura no gucyaha kwayo. Twabonye Imana ikora, tubona imirimo y'imbaraga no gukomera byayo. Bene data, Betsayida, Korazini na Kaperinawumu, ibyo mwiyumviye n'amatwi yanyu n'ibyo mwiboneye n'amaso yanyu, byabasigiye iki mu mitima yanyu? Cyangwa byabaye ibya rya jambo ngo nonkeje abana ndabarera, ariko baranga barangomera? Ko inka imenya nyirayo ibitewe n'ibyo ayikorera, mbese mwebwe ntimwari mukwiriye kumenyera Imana mu byo mwiboneye mukanumva? Umuhanuzi Yesaya igice cya mbere umurongo wa 5 n'uwa 16 arabaza ati, niki gituma mushaka kuguma gukubitwa muzira gukabya ubugome? Umutwe wose urarwaye, umutima wose urarabye. Ngo nimwiyuhagire, mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanje, mureke gukora nabi, ni Uwiteka ababwira. Bene data, Korazini uzabona ishano, Betsayida uzabona ishano, Kaperinawumu uzabona ishano, kuko ibitangaza mwabonye iyo bikorerwa abapfumu n'abakonikoni, bigakorerwa ababandwa n'abaragura, bo baba barihannye bakabarusha, bakambara ibigunira, bakisiga ivu, bagatinya Imana, bagahinda umushyitsi, bakarambarara hasi baciye bugufi. Imana itugiriye neza bene data. Ngo ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka b'i Sodomu bazahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu, kuko ikiruta nuko mutari kumenya Imana, mutari no kuyumva. Ariko kuko mwagize ingorane zo kuyimenya no kuyumva, mukibonera gukora kwayo gutangaje, kandi mudafite umutima wo kuyubaha, mufite akaga bene data, mufite akaga. Bene data bashiki banje, kumenya Imana ntuyikiranukire ni akaga, ni amakuba. Umva uko Yesu yabyivugiye mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 12 umurongo wa 47. Imana yacu itugirire neza. Ngo kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka, ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko umurongo wa 48 ngo ariko wari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha, ngo azakubitwa nkeya. Ngo kuko uwahayewe byinshi wese azabazwa byinshi. Imana yacu itugirire neza. Uwiteka dutabare. Bene data, mushiki wanje, wari ukwiriye kwisuzuma ukareba ko ibikorwa n'imigendere byawe biyingayinga ibyiza Imana yakugiriye. Imana yacu igusanye kugira ngo wiyarure muri iyi minsi Imana igutije, kuko ari ubuntu bukomeye cyane utagomba gupfusha ubusa. Ndahaba utarabonye Imana n'amaso ye, ndahaba utarabonye ibitangaza by'Imana. Yarize yarakira, ariko wowe wabibonesheje amaso yawe uranze, uheranwe n'umwanzi, isi iraguheranye. Imana yacu igutabara. Yeremiya mu gice cya 3 umurongo wa 12 ni kwa kubwira ngo garuka wamusubira nyuma we, sinzakureba igitsure, kuko ndi umunyembabazi, ni Uwiteka Imana ikubwira. Mwene data, Imana ikugirire neza. Ibitangaza wabonye, imirimo ikomeye Imana yagukoreye, byari bikwiriye kugusigira ubuhamya
bufatika butuma ugororokera Imana ukayitunganira, ukagenda wicisha bugufi witwararitse imbere y'amaso y'Imana, kuko gukomera kw'Imana kuracyariho mwene data, kandi izahaguruka abanzi bayo batatane. Ariko uyu mwanya ndagira ngo tugusabire ku Mana, Imana ikomeze ikugarure nawe wemere kuyigarukira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mana yera se umwami Yesu, iri jambo mwami Mana yacu ndarigushimiye, kandi aba bose baryumvise ndakwinginze ngo rigire icyo rikora mu mitima yabo, bitume bakugarukira bagukorere, bitume bakwisunga, bisunga imbaraga zawe bashingiye ku bimenyetso n'ibitangaza bakubonanye, bashingiye ku mirimo ikomeye bumvise iyo wakoze mwami Mana yacu, bitume baguhindura umushyitsi bazi yuko bari munsi y'ukuboko kwawe, kandi mwami bitume bagushakana umwete kuko ari wowe wenyine wo kwisungwa, kugira ngo ubagirire neza. Girira neza rero abantu bawe mu gihe nk'iki ngiki, ubakanguza ijambo ryawe n'ibimenyetso biboneye. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabyemo twizeye, amen.